Amakuru gishaga iyi minsi ko usigaye utakiboneka, ariko hari akantu nagushakiraga. Dore ibigwi byawe barayongeye, nsigaye numva ngo uri umusherisheri byaciyemo. Hi! Ibyo. None se wayimbonera ko nyishaka? Shato ndayishaka, ndayishaka byihutirwa cyane. Ni impamo ya Mungu, ndayishaka. Si ubu ndayibona ra? Ariko niko wumva ibigwi byawe barabimbwiye, wasanga ndayibona. Umbabarire uyishake ugu munsi ndare nyibonye. Ni impamo ya Mungu. Sha, ninyibona ndakugurira. Agapfizi ugomba kugasogongera. Sha, ibigwi byawe ndabizi. Ngo ugomba kuyinshakira, ni impamo ya Mungu, dore reka turinde. Sha, ndayishaka cyane. Uze kundebera nimba urayibona. Bene iyicariye hano. Ida, ngwino hano. Rero iyi nzu tugiye kuyigurisha kuko ubukene buratwishe. Ubwo iyi nzu baraduha nkangahera? Kubona baraduha nka miliyoni 2. Ibiri zose se? Ndabukora intego zikwiye. Ariko dandi kubona n'igisenge kiziritse neza. Ubukene bwari bwishe, utujumaro twari duheruka kuboneka n'aka gasaha ndagateza nako. Dore n'amarangi ni umukara. Ubwo se kuko ubwo turahamagara uwuhe musherisherira? Duhamagare ndera? Ariko natwe twayigurishiriza nta kibazo. Duhamagare jirisi kari uzi kugurisha amazu. Ubwo kaze tumuhamagare. Siwazana nkazikwere. Zari ngizo, sindi kuzibona. Aro ni ziri turi kuvugana, ngwino ngwino kuboneye ikiraka, ihute ihute. Banguka, nakuboneye ikiraka, ngwino ugurishirize ino nzu. Ariko umva, ngwino uyigurishe ihute, banguka, nakuboneye ikiraka. Inzu yanjye n'igisenge kiziritse neza, isize amarangi y'umukara. Ih! Banguka, sawa sawa. Urayibona unarayishima. Ninsanga atari nziza itumye manuka iriya mu mikingo hose. Oo, ntago yaba atari nziza. Turabyumvikana. Ngwino tugenda, urampemba n'agatubutse. Ane nakubwiye ko ndakugurira agapfizi ko kwamama ivura, ariko ndi kubona bitarava. Ariko aho wamanuka imikoki atari nziza, ngwino urayi. Ujya kuyibona se? Ni nziza. Dore ngiyi. Harimo abahano. Yego. Mbese bite? Dore nguyu namuzanye. Dore ngiyi, wayibonye? Nanjye namubwiye ngo ni nziza. Dore n'amarangi, dore wese ni mu kibake, ukabyuka uragikorera jana. None ducanaga kuri arya niba gaze. Ariko Za zindi ziracumba. Ariko nje mwene kazizana nakumirwa. Weho. Ariko kena rinzi ko arayinshakira ubwo bwahindutse. Dore ngiyi. Ko nje nakumirwa nese oba unzanye ni mu kibuti cy'inkoko. Ntabwo utumye inkoko, ni ngute unzaniye inzu? Ni inzu njyewe. Yesu twasheresheraga inkoko. Cyangwa Nese kana kubwira inkoko, kana kubagira ngo wayiboye ukambwira ngo urayimfitiye nziza. Iki ni ikibuti cy'inkoko. Harimo Nuko nari nshaka inkoko ijaje iratera amagi, none ngo ni ngute muri kumpinza? Dore ngizi ni nziza, wajajya urakanda ku rukuta gutya. Amatara agaragara. Kakaka. Ariko wakigabo wowe wabaye ute? Umuntu agutuma inkoko umuzanira inzu. Dore ngiyi. Wabuze akayigushakira. Ariko ubundi nkibona iyo sura yawe namenya ko uri umutubuzi. Wowe umuntu agutuma inkoko ukazana inzu. Ubundi tubireke, sura duha nka miliyoni 5. Miliyoni 5 z'ibiki muzehe? Uri gucira make miliyoni 2. Inkoko kigura 5. Iki se ni ikibuti cy'inkoko ngo ndakijana na Handi wambwire nyigushakira, dore ngiyi. Yayibonye. Waje uramanza wanasobanutse, nakubwiye ngo nsanga wayimbone buriya. Bose ubwo no gutambagize harimo n'ibintu byinshi. Ibi bigabo babi. Reba, reba ibyumba birimo. Oya, inkoko n'abatumye zi. Dore ngiyi, data wajyana imwe bacanaga. Dore nawe se, dore ngire wanyuka ukikorera. Ngwino urebe izi ntebe, izi ntebe, izi ntebe, uri kubona atari amadive? Ni iz'abanyabazungu. Dore uricara ugahenuka nka gutya. Nanjye Kubona atari amadive? Nanjye nabimubwiye ariko yanze. Hano uracanaga. Niyo. Ushyiragamo inkwi, dore ni nkizi izi nkwi. Ariko wabibonye. Urazaga ugashyiramo, ugahita uteragaho isafuriya. Ko nakumirwa, nakumirwa. Njye nayigushakira, dore ngiyi twayibonye. Dore ubundi kanze ndebe izo ntebe mu rukundo. Ni ukwicaraho amavunane gagahita kagenda. Ubundi izi nka ntizirabya. Naho wahicara. Ziri kumbwira ikibuno. Dore na hano, dore niyi ngiyi niyi. Narumiwe, naragenze ariko narumiwe. Ariko ngo ducire. None se Aho waryama, hari aho waryama. Tuve kuri Wahita ukaryama. Ubwo twagiye ubwo hariya mu mashyiga, amashyiga turagagura 100,000. 100 kandi nta mubuye mwateraguye mu bishinga. Noneho umuzenguruko rw'inzu ni 8,000,000. 8,000,000. Dore Ariko mushuti wanjye, ntabwo uri kureba na kino kigega tugenda cyo kugutambagiza no hanze. Cyose. Umuzenguruko ndagukwereka wose. Tugende. Dore hano wahazenguruka mbese, ariko ubona iyi nzu wayinenga iki? Iyi nzu wayinenga iki? Ubu namanutse imikingo zose uri kunyinisha. Oya, ntabwo. Ubu umugore wanjye ngo nagiye kuzana inkoko izajya iraterera abana b'amagi. Nawe mwebwe ngo nje muri kunzana nk'izi. Oya, dore weho, dore Ariko ngiyi. twayikweretse ni nziza. Twayikweretse. Uzi ko wagira ngo ni wese. Ariko wayishima. Ndarambiwe, ndabirambiwe, mureke nitahe. Nagutumye inzu, wowe unzanira inkoko. Sha njye ndarambiwe. Inzu yacu irarase, ariko si wowe ko numvise ngo umusherisheri. Nigize umusherisheri. Ubwo aya yo turayareka. Agako karacitse. None se ubwo biragenda? Ubwo nyine byarangiye, ubwo tusubiye ku Oya, cyo munyishura ngo nawazaniye uramu. Nawe se tukwishyure kandi ubwo taha Ukuntu yari Irarase. ukuntu yari umukire we. Taha irarase.